akazi usigisirabi ane zisirebi urumva ubukene bumeze nabi uziko umu ngumu ameza ya abaye abiri hasoma kwicupa sha ikintu ngira ngo mfashe ngikirenge ahantu zaba harakaba rubona kameze neza karimo nibyana ariko bimeze neza hajya gutuburiramo hafa tutagiye kuri hafa muri quartier kada do ni munambwe n'eshatu ni quartier uraze ndai anye zobare tujye kugenda akasije wisho ndabo ibyo bireke bindekere ndavugura urimi na uvugura urimi ibindi bindekere ngo ndagusemurira uhuransemurira tujye ibindi ni byanjye tujye na se chopo ndabona ni cyana bakarya bakanywa ntibishyure aba ari furi furi
كابوندوكو كريما كارما سميرا كادو ريكا مقابا وكي كيرو ماريرو كوراكي مباركي قولي تلي No.